Hello, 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 my people. Nizere ko mumeze neza aho muri mwese, mumeze fresh. Ewa, uyu munsi nshaka kubatamo amwe mu makuru mushobora kuba mutari muzi kuri Dr. Nsabi. Abantu benshi bibaza niba Dr. Nsabi ese yaba afite umukunzi cyangwa se afite umukobwa bakundana. Hano hari amakuru nabashije kubona ku Dr. Nsabi afite umukobwa yihebeye, uwo bakunze kwita crush. Ariko ikigaragara cyo Dr. Nsabi ari kwihoma, uwo mukobwa ntago amushaka, ntago amukeneye mu buzima bwe. Ni umukobwa witwa Isharina Kamikazi, basanzwe bakinana muri Kwirebero Comedy. Uyu mukobwa Dr. Nsabi akaba yaramwihebeye bikabije, mu bimenyetso bigenda bigaragara ahantu hagiye hatandukanye ku mbuga nkoranyambaga. Uyu mukobwa witwa Isharina Kamikazi akaba yaramenyekanye mu kiganiro cyitwa Imbaraga z'umukobwa, akorera kuri channel ye yitwa Isharina TV. Icyo kiganiro akora akaba yaragikoreye no kuri Nsabi, akamwereka imbaraga z'umukobwa koko. Dore nguwo mukobwa Isharina Kamikazi, umukobwa nguwo amwita Isharina Kamikazi akaba ari we Dr. Nsabi yihebeye, akaba amukunda urwo gupfa ku buryo yanamwitangira akemera agapfa ku bwe. Wakibaza uti aya makuru twabashije kuyamenya gute? Ngiye kukwereka ibimenyetso nka bitatu cyangwa se bine bigaragaza uburyo Nsabi akunda uyu mukobwa Isharina Kamikazi. Ikimenyetso cya mbere, tugiye kuri akaunti ya Dr. Nsabi tukajya mu bantu afollowing. Uyu mukobwa Isharina Kamikazi Dr. Nsabi aramufollowing, ariko umukobwa we ntago yigeze amufollowing, kuko twanabirebera no kuri akaunti y'uyu mukobwa mu bantu afollowing. Ntago Dr. Nsabi arimo. No result found. Dr. Nsabi ntawurimo. Hano hari post Nsabi yigeze gupostinga. Kanyibereke mwese mushobora kuba mwaranayibonye. Yayipostinze ari kumwe nawe. Reba hano amagambo yanditseho, yasome neza. The one and the only, ashyiraho n'akagufuri, forever. I will love you forever. Dukurikije amakuru tubonye, ese we urabona koko Nsabi adakunda uyu mukobwa? Ni we crush, the only and the only one Nsabi yihebeye, ariko umukobwa we ntago amukunda. Bizagorana, ntago bizoroha kabisa. Ndagushimye wowe wabashije kureba video ikarangira, ndagusaba ko wakora subscribe kuri channel yanjye Hit Media TV, ndetse ukana following kuri social media zanjye ni Aphrodis Amizero. Siga like, comment kugira ngo tubashe gutrailing, uvuge nawe ko wabibonye, ndetse utange n'igitekerezo cyawe. Ciao ciao.